Hello, muraho neza, nizere ko meze neza. Uyu munsi rero ngiye kubereka uburyo njya negura epinari zirimo amata. Ziraryoha, ziroroha kuzitegura, ariko nanone bisaba kwitonda. Mukurikire video neza, murebe uburyo nzitegura. Ndashyira akayiko kamwe ka butter mu isafuriya namaze gushyushya. Hanyuma nindangiza batanjye nimara gushonga nongeremo za epinari. Za epinari ntago nigeze nzikata, nazironze gusa ubundi ndazumutsa. Ushatse wowe wazikata, udashaka kuziteka muri ubu buryo ushobora kuzikata. Njye rero ntago nazikase. Mu guteka zino epinari njye ndateka ku muriro uringaniye, ntago ndi buteke ku kariro gakeya. Aha ngaha iyo ushatse uhita ushyiramo n'umunyu, ariko njye ntabwo ari ndi buhite nywushyiramo, ndaza kuwushyiramo nyuma. Noneho warangiza ugapfundikira, ugateka nibuze nk'iminota itatu. Hano ngiye kongera nzipfundure, noneho nzigaragure, nzivange, urabona ko zitarashya neza. Ushobora aha ngaha no kuzireka wenda ukazikuraho gutya, ariko njye ndashaka ko ziri buze gushya. Ngiye kuziteka noneho zishye, nongere nzipfundikira akanya gato. Donc murabona noneho ko zahiye, icyo ngiye gukora ngiye kuzikuraho, noneho mbereka ikindi ngiye guhita nkora. Ku ipanu nanone namaze gushyushya, ndongeramo iyindi butter, kayiko kamwe ka butter, nayo nyereka ishonge. Bata nimara gushonga noneho icyo ngiye gukora ngiye kongeramo ibitunguru. Nakoresheje igitunguru cy'umutuku, ushobora no gukoresha igitunguru cy'umweru ubaye ugifite, cyangwa se ukanakoresha cya kindi bya bindi by'ibibabi by'icyatsi. Njye nabyo kubipfundikira, ibi nabyo ndabiteka ku muriro mukeya, noneho nindangiza mbipfundikire, noneho mbireke bishye. Noneho ngiye kongeramo na tungurusumu. Tungurusumu nabanje ndazirapa, ushobora no kuzikata. Ubaye udafite tungurusumu zisanzwe, ushobora gukoresha ifu ya tungurusumu ubaye ariyo ufite. Noneho nabyo ngiye kubipfundikira, mbicanire akanya gatoya. Ikindi ngiye kongeramo, ngiye kongeramo agafarini. Ndakoresha utuyiko dutatu dutoya tw'ifarini, ifu y'ifarini. Nukoresha bya biyiko binini uzakoreshe ikiyiko kimwe, cyangwa se wongereho akandi gafarini ukoreshe ikiyiko kimwe n'igice. Ngiye kubivanga. Ahangaha rero ukoresha akariro gakeya cyane kugira ngo ino farini itaza gushirira. Noneho ukabivanga, ukagenda ubivanga gutya kugira ngo itaza no kwikora ibibumbe ikaba yakomera, ukaza kuba waza kumvamo ibibumbe. Ugomba kubivanga. Noneho mfite n'amata mililitiro 500, ubwo ni inusu y'amata. Ngiye kugenda nyishyiramo gake gakeya ino farini igenda irekura, noneho kugeza igihe n'amata yose ndi buyashyiremo yose. Noneho nindangiza ntabwo ndi bukomeze kuvangisha kano kantu, ahubwo ngiye kuvangisha ka gatozo. Niko ngiye gukoresha mvanga kugira ngo ino farini iyivangike neza. Ngiye kuvanga kandi ndakoma nteke ku kariro gakeya kugira ngo noneho aya mata noneho yo ataza no kuba yagira n'ikibazo agashirira. Bazi rero amata aramutse ashiririye, urumva ntabwo byaba birangiye, ntabwo ibiryo byawe byaba bikiryoshye. Uraguma ukavanga kugeza igihe biri bukamire, noneho nongeremo n'akunyu. Ukavanga kugeza uburyo uri bubone creme ifashe, ukabona ko creme yawe ifashe. Ahangaha ntabwo urambirwa, uraguma ukavanga kugira ubwo wumve mu kaboko kawe ko creme yawe yafashe. Ni byiza rero ko amata wajya ukoresha ahangaha mu gukora ino creme, wajya nibuze ubanza ukayateka amata nibuze yabize, byaba byiza kurushaho. Ahangaha noneho rero ngiye kongeramo za epinari, noneho ngiye kongeramo za epinari noneho nzivange n'iyi creme yanjye namaze gukora. Ahangaha
urabona ko creme irasa n'iyabaye nyinshi kurusha epinari. Ushobora wenda ushaka ko creme iza kuba nkeya kurusha epinari. Hano wakoresha epinari nyinshi kurusha ino creme. Njye nakoresheje amagarama 250 ya epinari, wenda we wakoresha amagarama 500 cyangwa se inusu ya epinari. Hano rero nabicanire ku kariro gakeya, iminota nibuze 8. Murabona rero ko bisa neza. Ndizera ko mwabikunze kandi mwakurikiye neza, kandi namwe muzabitegura. Mwakoze kubana nanjye, naho ubutaha, bye bye.